Abahinga ibisheke bakabigemura ku ruganda rutunganya isukari rwa Kabuye bongeye kwishimira ko uru ruganda rwongeye gufungura imiryango nyuma yo kumara amezi agera kuri atatu yose rufunze imiryango, no kuvuga ngo rudakora. Uruganda rwari rwarafunze imiryango kubera imyuzure yari yaribasiye ibice bihingwamo, cyane cyane ibisheke, hamwe n'imirimo yo kurusana yari iri gukorwa. Ibindi kuri inkuru na Calixte Kaberuka yafatanyije na Safari Desire. Na abahinzi mu gishanga cya Gahanga ku ruhande rwa karere ka Kicukiro barapakiza imodoka ibisheke zikabijyana ku ruganda rubitunganya rukabibyazamo isukari rwa Kabuye Sugar Works. Hari hashize amezi asaga atatu nta mirimo nk'iyi ikorerwa mu mirima cyangwa ku ruganda. Igihombo twatejwe nabyo, urabona ko uru ruganda rwafunze, hari igihe umuntu aba yejeje umusaruro ntubashe kugenda kandi abakeneye kubukora ku mafaranga. Icyo gihe rero nta mafaranga yo gukoraho, urumva ko ubukene bari bwose, abana kwiga bari ikibazo, mbese n'ubuzima bwo mu rugo ugasanga nabwo bubaye ikibazo. Kugeza ubu uru ruganda rwongeye gukora nyuma y'uko imyuzure yibasiye ibishanga bitandukanye imaze gukama ku buryo imodoka zishobora kujya hariho hose gupakira ibisheke. Abahinzi bemeza ko ari amahirwe akomeye kuri bo kongera gukora kuri uru ruganda. Rero iyo rufunguye kare tuba dufite amahirwe akomeye cyane, kuko nta umusaruro turatema bigahita byongera bigashibuka, uruzi rukazongera ku Nyabarongo rukazongera kuzura, ibisheke byarakuze bitabasha gupfa. Amahirwe tugize dufunguye kare, tugiye gusarura ya mafaranga tugatumaze iminsi tudafataho, tugiye kuyafataho noneho, kandi noneho bakaba bagiye kudusarura akarusha ibyacu kwa bigiye gushibuka bigahita bikura neza, kuko murabona ko muri bihe by'igihe by'imvura haza igihe cy'amazi menshi, noneho ya mazi yazaza akabyangiza bikiri bitoya. Ariko uba wizeye ko igihe usaruye iki gihe ibisheke byawe byose bizakura, nta kibazo uzahura nacyo, ukazongera gusarura ibisheke byawe bimeze neza. Kugeza ubu abakozi bari bamaze ayo mezi yose badakora nabo bagarutse ku kazi, aho bamwe baba bari mu mirima bapakira imodoka, abandi bari gukora mu ruganda. Ugufunga kuri uru ruganda kandi byari byarakomye mu nkokora abahaguraga ibiryo by'amatungo, cyane cyane muri ibi bihe by'izuba. Maze igihe kitari gito kuva dutangiye korora, gahunda yo gukororera mu biraro bidusaba ibintu byinshi kugira ngo dusupplementinge ibiryo inka zirya. Rero byatumye twegera uru ruganda kugira ngo baduhe morasi, kuko idufasha mu kongerera ibiryo by'inka ubushobozi n'uburyohe, kuko nk'ubu ngubu turimo tujya no mu gihe cy'impeshyi turimo turagabura ubwatsi bwumye. Biba byiza rero iyo wongeyeho morase, bigatuma inka zibukunda kandi bikanatwongerera umukamo. Umuyobozi mukuru ushinzwe imiyoborere y'uru ruganda Rwibasira Joel yemeza ko bakimara gufungura uru ruganda igiciro cy'isukari cyahise kigabanuka kiva ku 1600 kigera ku 1200. Gusa bari kurebera hamwe ingamba zafatwa ngo hongerwe umusaruro uru ruganda rugomba gutunganya ku munsi binyuze mu gukorana bya hafi n'abaturage hirya no hino mu gihugu. So ariko tukorana na leta, tuvugana na leta cyangwa dufasha n'ubundi busanzwe, turashima leta ya Mena Green na Minicom na Mena RDB ndetse dukorana nazo umunsi ku munsi batugira inama dufasha. Hari umushinga kuba turi munini cyane wo kuza gukora uruganda runini, ariko hagatoye turashaka ku butaka ko niyo mbogo zihari, turashaka ko dufasha kugira ngo niba yabishinga imwe bihari badufasha duhingemo nabyo twongera umusaruro w'ibisheke. Uko bigaragara yuko isukari ibonetse uwo mwanya isoko imwe n'uko uwo mwanya bigaragara kabere ntayo ko bivuga, ariko umunsi dusohora isukari hano ibiciro biraguha umunsi, bigaragaza yuko hari impact n'icyazo ku isoko. Muri aya mezi yasaga atatu uru ruganda rwashoye miliyoni 300 z'amafaranga y'u Rwanda mu kurusana. Ubusanzwe uruganda rwa Kabuye Sugar Works rufite ubushobozi bwo gutunganya toni 600 z'ibisheke ku munsi, zigatanga toni 30 z'isukari. Ukutabona ibisheke bihagije kuri uru ruganda bituma kandi ku mwaka ingano y'isukari ingana na toni 17,000 itaboneka uko bikwiye, ibintu bituma leta itumiza indi sukari ku isoko ry'amahanga. Calixte Kaberuka mu mujyi wa Kigali.